Yes, Imana n'umugisha abakunzi ba MT 22 Music. Mwibuke ngenda Tadeo. Uyu munsi rero tugiye kwiga irindi somo ryacu ryiza rya gatandatu. Mwibuke irya mbere n'irya kabiri n'irya gatatu n'irya kane n'irya gatanu, twagiye tuyacamo yose. Hanyuma rero isomo rya gatandatu baryita ra. Iyi ra rero yacu tugiye kureba uburyo ikandwa mu buryo bwinshi butandukanye, ariko bwose bufite umumaro. Ariko kandi hari uburyo bumwe bufite umumaro cyane kuruta ubundi. Hari uburyo bufite umumaro kuruta ubundi cyane, turaza kureba impamvu. Ni urutoki rumwe rwa kabiri rukanda kuri barete ya kabiri, rugakanda umurya wa kane n'uwa gatatu n'uwa kabiri kuri barete imwe gusa. Ni ukubikandwa umakinga sure yuko uyu murya wo hasi wa mbere na mbere uri kuvuga akantu utawukanze, ukamakinga sure yuko ukanze umurya wa kabiri n'uwa gatatu ndetse n'uwa kane. Ubu ni uburyo bwiza turaza kurebera hamwe, uburyo bukungahaye cyane muri melody. Hanyuma rero hari abandi babukanda, bakanda ra gutya, bagakoresha agahera arirwo rutoki rwa kane n'urwa gatatu n'urwa kabiri. Icyo gihe rero ubu buryo nabwo buravuga ni bwiza, ariko ntabwo bukungahaye kuri melody, kuko nk'ubu ngubu hari melody ushobora gushaka gucuranga bikunanira. Nk'ubu melody okay, all right. Okay. Nk'iyo ngiyo. Okay, umeze utya nta kandi gatoki gasigaye aha ngaha kakora biriya bintu. Niyo mpamvu ubu buryo nabwo ni bwiza, ariko ntabwo bukungahaye. Ubundi buryo bajya bakandana ubu ngubu nabwo nibwo usanga nyine akenshi tubukanda, nabwo ni bwiza, ariko usanga ziriya melody nakinaga agahera ntabwo kenshi kagira imbaraga zo kuba kakora biriya bintu bimeze gutya. Suyize gutya kugira ngo kazakore, kazagira imbaraga zo gukora biriya bintu biragorana. Niyo mpamvu rero ko ubushakashatsi bwagiye bukomeza bwasanze iyi mfato ishobora kuba ikungahaye cyane kuruta izi cyangwa se izi ngizi. Niyo mpamvu iyo njye nigisha ubwo buryo bwose kugira ngo bujye bufasha umuntu. Ushobora kumva melody bari kuyicuranga ukibaza ngo bayicuranze gute, ariko alright. So ubu impamvu ncuranze iyi melody ni ukubera ubu buryo, ariko ari ubu cyangwa se ubu ngubu ntabwo byankundira kugira ngo melody ize neza. Ni impamvu bwose uko ari butatu ugomba kubwiga, ariko kandi nawe wajya gusobanura melody ugakoresha uburyo uko ari butatu, nibwo uba ubaye neza umucuranzi mwiza. Twabibonye, reka nsubiremo. Urutoki rwa kabiri rukanda kuri barete ya kabiri, ugakanda imirya itatu yegeranye, umurya wa kane, umurya wa gatatu n'umurya wa kabiri. Ugerageza ukandiramo hagati ku buryo yose ikandwa. Iyo urutoki rwawe ari rurerure ntagomba kurambika gutya, ahubwo ugomba gutambikamo gutya, nibwo bikunda neza kuruta kurambika gutya. Uku niko nibura ra yawe yavuga neza. Imana ibahe umugisha. Ubwo ni mu rindi somo rikurikiye.